uyu mugabane wa Afrika mubona dutuyeho cyangwa se abenshi mukomokaho mutanatuye muri kano kanya, ikintu cya mbere uzwiho iyo uvuze ngo Afrika, Afrika izwiho ubukene, nicyo kintu twamamayeho Afrika yose muri rusange. Aho isi yose iri abandi bantu bose badakomoka muri Afrika bari, natwe ubwacu tuba tubizi ikintu Afrika izwiho, bavuga ko turi abakene ndetse biranagaragara. Gusa nanone ukibaza ati Afrika kuki ikennye, kuki niwo mugabane ukennye, ukubera iki? Abenshi uzasanga bakubwiraga impamvu Afurika ikennye ngo ni ukubera ruswa yamunze ibihugu byinshi n'ubuyobozi bwinshi, abandi bakubwira ngo Afurika impamvu ikennye ngo ni ukubera twakoronijwe, nk'aho Afurika ari cyo gihugu cyonyine cyakoronijwe, nta gihugu kitakoronijwe, n'ibyo bihangange ukeka nabyo byarakoronijweho bimwe muri byo kandi byinshi binakomeye. Abandi uvi bakubwira ngo impamvu Afurika ikennye ni ukubera ko ibihugu by'amahanga cyangwa se ibihugu by'ibihangage bikiza kwivanga muri politiki, hari bikiza kwivanga mu by'ubukungu bwacu, hari ibyo bakiduteza kugira ngo batuyobore. Ibyo byose nicyo byintu uzasanga ukora bitatu bakubwira by'ingenzi bituma Afurika twitwa ngo turi abakene. Ariko ukibaza uti ibyo byose ubundi nimba kuko ari nabyo bituma dukena byatangiye bite, ubundi kuki twatumye bitubaho, kuki twemeye ko bitugeraho? Iba ari ibintu bitangaje cyane, kuko uramutse usubiye mu gihe cya kera Afurika buriya kigeze kuba igihugu, yigeze kuba umugabane ukize cyane ku isi, yari umugabane ukize wihagije ufite ubutunzi bukanga indi migabane n'amahanga muri rusange, kandi ibyo ntabwo ari kera. Duhereye mu kinyejana byibura cya 14 aho ngaho byahita bidusubiza mu gihe ubucuruzi bwakorerwaga ku nyanja y'Abahindi, ibintu biva muri Afurika byerekeza muri Aziya n'ahandi hirya no hino ku isi, wasangaga byari ibintu byinjiriza Afurika ubutunzi bwinshi cyane. Ndetse muri icyo kinyejana cya 14 Afurika niyo yari itunze umukire wa mbere ku isi, ngira ngo twamuganiriye bitaga ngo ni mansa busa, twagiye tuganira ku bintu bye. Ukuri uyu munsi wano ntabwo ngira ngo tuze kuganira ku bintu bya Afurika cyane, Afurika nicyo kiganiro turi buze gukurikizaho, turaza kureba ibya impamvu ituma Afurika ikennye, n'impamvu byashyizwe muri gahunda ngo Afurika igomba guhora ikennye. Hari abantu barwara urugamba rwo kugira ngo Afurika izahore ikennye, igihora mu bibazo, igihora mu madini, ibyo byose hari abantu baba barabipanze babiri inyuma. Ariko uyu munsi wa none mbere yuko tujya kuri Afurika yose muri rusange, kuko twari twabiganiriyeho nijoro, reka tubanze turebe kubera iki ubundi igihugu nka Congo kintu cy'abaturanyi ni igihugu gikize cyane gihambaye pe, ku buryo cyakagombye kubera nacyo gihugu cya mbere muri Afurika gikize, kiri mu byambere bikize ku isi. Ariko se kubera iki gikennye, ukubera iyihe mpamvu? Reka tubanze duhere kuri Congo impamvu ikennye, noneho turaza kwinjira kuri Afurika yose muri rusange tumenye impamvu Afurika ikennye, kugira ngo wumve ukuntu ubundi gihugu cya kino gihugu bita ngo ni Repubulika iharanira demokarasi ya Congo gikize. Umuntu wese uri ku isi, waba uri muri Amerika, waba uri mu Burayi, waba uri hehe, waba uri mu Rwanda, aho waba uri hose, utunze telefone ya smartphone, zino telefone dufite zino bamwe bita ngo ni touch, ubutunze kimwe mu gice cy'ubutaka cya Congo. Abenshi hafi ya mwese mutunze igice cy'ubutaka cya Congo muri telefone zanyu, waba uri umuzungu uri kunyumva, waba uri umwirabura, waba uba mu kihe gihugu, buri umwe wese muri kano kanya ashobora kuba atunze igice cy'ubutaka bwa Congo muri telefone ye. Ngira ngo uri kuvuga ukuntu Congo ubundi ari igihugu cy'igitangaza. Congo yakagombye kuba ari muri kimwe mu bihugu bikize bya mbere ku isi. Impamvu itera ibyo byose Congo kuba ari igitangaza, yakagombye cyangwa kubera igitangaza, ni ukubera ibiri munsi y'ubutaka bw'iki gihugu. Iki gihugu kirakungahaye ku byerekeranye n'ubukungu, aho usanga gitunze zahabu nyinshi cyane, ubwoko bw'amabuye yitwa ngo ni cobalt, turaza kumenya ibyo akorwamo, icyitwa ngo ni koruta, ibyo byose biri munsi y'ubutaka bwa Congo kandi ku bwinshi. Mbega ku bwinshi, kwa kundi usanga ahantu hacukuye imyaka amajana ariko ubukungu bwinshi bwa Congo na n'uyu munsi nta nubwo barabasha kubuvumbura cyangwa se nta nubwo barabasha kubucukura. Hari n'igihe bajya bagera gutyo ugasanga ngo bavumbuye ngo ubundi bwoko bushya bw'ibuye cyangwa se ubundi bukungu buhambaye buri munsi y'ubutaka bwa Congo. Icyo gihugu rero ndi kukubwira gikize kuri urwo rwego, abagituye benshi babayeho mu bukene, barakennye. Ubundi ubutunzi nk'ubwo ngubwo buri mu gihugu biba bisobanuye ko abatuye icyo gihugu ari abakire. Ngira ngo nimba ukiriya mu bihugu by'Abarabu, nimba hari ibihugu bibayeho neza, ni ibihugu by'Abarabu, usanga nimba hari ipetroli bacukura, nimba hari ibiki bacukura, usanga abaturage baho harimo n'abadakora. Buriya iyo ushobora kugera muri Dubai ugasanga Abarabu benshi muri bo ntibakora, ahubwo usanga nk'umwirabura kugira ngo afungure business bisaba akabanza akandika kafatanije n'umwirabura n'umwarabu waho akamuhama imigabane kugira ngo abashe gucururiza mu gihugu cy'abandi. Mbe ugasanga ubutunzi bw'igihugu mbere na mbere abene gihugu bagomba kubaho baravamvagaye baranetse. Ariko siko bimeze muri Congo, ni igihugu cya mbere gikize cyakagombye kuba gikize muri Afurika, mu bihugu bya mbere byakagombye kuba bikize mu isi. Ariko abaturage batuye muri Congo baraburara, bicwa n'inzara, ubuvuzi ni ntabwo babayeho nabi cyane, bagira ngo ahubwo ubwo butunzi bafite munsi y'ubutaka
niwo mufumo kuri bo. Congo bivugwa ko ari igihugu cyatangiye kwisanga kiri mu bibazo guhera mu myaka ya kera cyane. Na n'uyu munsi ntambara muri Congo ntizihava. Bikiye izo ntambara ziba ziri ku butaka bwa Congo n'ibibazo biri kuba muri Congo nta mutekano urimo, niko hari abandi benshi cyane baba bari kugenda babyungukiramo. Buriya hari n'indi kubonesha ubundi umuntu ari kuvuga ngo buriya ngo nimba hari ahantu hambere wo kwinjiriza amafaranga menshi, wo kungukira amafaranga menshi, ngo niyo amaraso y'abantu ngo ari kumeneka. Ndi kukubwira ngo muri Congo mu gihe nta mutekano buhari hari abantu n'ibindi bihugu byinshi biri kubyungukiramo byinjiza amafaranga menshi. Iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo gihana imbibi n'u Rwanda ni igihugu kinini cyane, kuko buriya Congo munsi mu bihugu biri munsi y'ubutayu bwa Sahara nicyo gihugu kinini cya mbere. Kinini cyane ni ukuvuga ngo ni igihugu nyine kigitangaza yaba mu bunini n'ibindi. Ikindi, Congo buriya ituwe n'abantu benshi. Mu mwaka w'2023 ubwo ari umwaka ushize, Congo yabarurwagamo abagera kuri miliyoni 102 batuye kino gihugu. Congo kugira ngo mvuke ukuntu ari nini, Congo buriya ikora ku bihugu byinshi. Congo ihana imbibi na Tanzania, Uganda, u Rwanda, Sudani y'Amajyepfo, Republic of the Congo, Angola, Zambia ndetse na Central African Republic. Ibyo byose ni ibihugu bigenda bikorwaho na leta ya Congo cyangwa se n'icyo gihugu cya Congo. Mbega ni igihugu kinini cyane pe. Igihugu twakagombye kwita ko ari igihugu cya mbere gikize muri Afurika, ni igihugu n'umuturage kugira ngo abashe kunywa amazi meza biba ari ibibazo. Kugira ngo umuturage abaturage benshi badafite ahantu babasha gukinga umusaya, ibyo byibura ni bya bindi twita ngo ni ibintu byibanze ubundi umuturage cyangwa se biri mu burenganzira umuntu yakagombye kuba afite. Ariko byonyine no kunywa amazi, bya bindi mwebwe mubona amazi arahari muri Congo, kugira ngo uzabone amazi meza ni ikibazo gikomeye cyane. Ubwo ibiryo ntago turabigera kuko buri amazi aza mbere y'ibiryo. Ibiryo byo ni ikindi kibazo gikomeye cyane. Umwe mubana 10 muri Congo afata aruzuza imyaka 12. Ni ibintu wabizwe nyine. Ndetse ibyo bigatuma Congo iza mu bihugu bikennye kwisi, mu bihugu bya mbere bikennye kwisi. Uki ubutunzi ifite buri gukiza ibindi bihugu, ndetse ubutunzi Congo ibitse bwakagombye gutuma Congo ari kimwe mu gihugu cya mbere gikize kwisi. Icyo nibyo bituma abana benshi muri Congo rero baba barakuwe mu ishuri. Abana bato muri Congo ntago biga, ahubwo usanga abana batonye baturuza imyaka y'ubukure bose bakora mu birombe, bacukura, bayungurura amabuye, bakoreshwa n'imitwe yitwaje intwaro cyangwa se n'ibindi bigo bifite inyungu mu bikomoka mu butaka bwo muri Congo. Ugasanga abana ntibagiye kwiga, nta burezi buhari, nta buvuzi buhari, nibwo buzima bibereyeho. Kugeza amaginga ya ibaze ko babara ko Congo munsi y'ubutaka bwayo cyangwa se bimwe mu byo babaze bibasha kugaragara munsi y'ubutaka bwa Congo ashobora kuba hari arenga tiriyari 24 mu byo bakura munsi y'ubutaka bwa Congo. Ubu tuvugana kandi ubukungu bwinshi bwa Congo nubwo bataravumbura bataranagera, kuko nabo bijye bibatungura ibintu by'agaciro bijye batungura bikagaragara mu butaka bwa Congo. Ariko ibimaze kubarwa ubu ngubu, Congo ibiri munsi y'ubutaka bwayo muri kano kanya bigera kuri tiriyari 24. Ibaze icyo kintu ayo mafaranga. Uwitwa ngo ni Paul Nanturia ukora mu kitwa ngo ni Research Associate Africa Center for Strategic Studies muri Washington DC, we avuga ko Afrika yose muri ukimeze ubundi ngo igihugu cya mbere gikize ni Congo, barebeye ku bukungu bwacyo ariko ubusiko bimeze kandi ubwo ariko bigaragara. Ndetse agakomeza avuga ngo ubutunzi bwose bukomoka munsi y'ubutaka utekereza ko mu mutwe we ushobora kuba watekereza buri mu butaka bwa Congo kandi ku bwinshi. Niyo magambo nibwo bushakashatsi bwagaragaye. Icyitwa ngo ni ibuye ry'agaciro cyangwa se ni ubukungu buba munsi y'ubutaka bwose ushobora gutekereza waba uri hose ku isi uri kunyumva muri kano kanya buri mu butaka bwa Congo. Kandi ntabwo harimo utuntu duke byayo ndi bavuga ngo hari ahantu ngo twigeze kuba turi gucukura ngo tukwa ku kazahabu kamwe. Uya, ubwo butunzi buri muri zahabu, buri mu butaka bwa Congo kandi ku bwinshi. Urugero ngo twahita tukubwira nka zahabu ziri mu butaka bwa Congo ku bwinshi, ku rwego nyine udashobora kwimagina mu mutwe wawe, nyinshi cyane. Arizo usanga zikoreshwa mu bintu by'imikufe n'imiringa muri rusange, ndetse bakanazikoresha no mu bikoresho bya elektroniki. Zahabu buriya zikora mu bikoresho bya elektroniki. Nanone Congo ikaba ikungahaye ku mabuye y'ubu bwoko bwa cobalt. Nk'uko nabikubwiye, cobalt usanga ari amabuye akoreshwa mu gukora zino batiri z'amamodoka usigaye ubona ibintu bigezweho muri iyi minsi, na mamodoka ya elektronike ngo za modoka bacajinga nsigaye mbona i Kigali muzigura nk'abagura amasuka. Ziriya modoka rero amabatiri azijyamo yose akorwa muri ayo mabuye asangwa muri Congo ya cobalt. Ndetse bivugwa ko Congo ariyo ya mbere ku isi icukura ariya amabuye ya cobalt, bivuze ngo kuba ubona ziriya modoka hirya no hino ku isi zikorwa kandi ntabwo zikorerwa muri Afurika, zikorerwa kuri iyo ngiyo. Ayo mabuye menshi aba yaturutse muri Congo, kuko ushobora gusanga iyo modoka muri Congo izihari zinabarirwa ku ntoki cyangwa se binagora abaturage ba nyirayo mabuye kuba bayitunga. Nanone bagira andi mabuye yo mu bwoko bwitwa ngo ni copper,
ku bwoko bwinshi. Ayo mabuye mu bwoko bwa kopa niyo usanga yifashishwa mu gukora zino panneaux solaires. Zira panneaux solaires mujye mubona hirya no hino kwisi zikoreshwa mu bintu byinshi mu nganda mu bice byose zikurwa muri aya mabuye ya kopa ava muri Congo ku bwinshi ngo ni hari cyane. Nanone hakaba icyitwa ngo ni koruta. Koruta ngo muri Congo ziriyo ku bwinshi ku rwego rwo hejuru. Izo koruta nanone nizo usanga zikoreshwa muri ano matelefone ya smartphone dufite. Uri kunyumva muri kano kanyusha no kuri kundebera kuri telefone yawe, buriya muri telefone yawe hashobora kuba ari telefone zose za smart zishyirwamo zikorerwa. Iyo bari kuzikora bashyiramo ano mabuye ya koruta aturuka muri Congo, kuko Congo nibitse koruta nyinshi cyane. Bivuze ngo ayo mabuye n'ubundi yoherezwa muri biriya bigo bikora amatelefone bikomeye ku isi, abakora za iPhone, abakora za abwoko bwose bwa telefone watekereza. Amabuye menshi bakoresha ava muri Congo. Bivuze ngo aho waba uri hose ku isi, nibyo twatangiye nkubwira, muri telefone yawe buriya harimo agace k'ubutaka bwakomotse muri Congo. Nimba uzi kuri kunyumvira kuri telefone, menya ko iyo telefone yawe hari agace kanini katurutse muri Congo, kugira ngo iyo telefone uyifite uburi kunyumva ubugiye gukora subscribe ubanzure na kuko no kuza subscribe. Ayo mabuye yose menshi ava muri Congo. Garuka kuvuga ngo ni umuntu utunze telefone muri Afrika gusa, abari muri Amerika, abari Burayi, abari muri Asia, telefone hafi ya zose batunze nyinshi. Amabuye agiye arimo nakomoka muri Congo, kandi ko bivuga ko 60% abandi bakanemeza ko bishobora kubigera ahubwo kuri 80% byakoruta zose ziri ku isi, kandi arizo zikora muri amatelefone ahantu zikurwa ari muri Congo. Uri kumva icyo kintu? Niyo mpamvu twatangiye kumbwira ngo hafi telefone zose ushobora gusanga zirimo agace ka Congo. Icyo rero nibyo bituma Congo ubwo butunzi buyirimo, buri muntu wese wo ku isi abashaka gaceke, abashaka kuri iryo buye ry'agaciro, abashaka kuri ubwo butunzi. Ibyo ngibyo bituma ngo Congo usanga ibice binini by'ahantu hacukurwa amabuye cyangwa se ibyo bintu by'ubutunzi mu butaka bwa Congo ari ahantu hagiye higarurirwa n'inyeshyamba. Congo buriya ibamo imitwe yitwaje intwaro irenga 100 myinshi cyane. Buriya wowe ukunze kumva wenda bavuga abantu benshi mwebwe muri hano muri kunyumva mwumva bavuga ngo muri Congo bavuga Congo kumva FDLR, ukumva M23, ukumva wenda wasalendo, ukumva abantu nka batatu, ariko mu byukuri Congo irimo imitwe yitwaje intwaro irenga 100 byinshi cyane. Abo bose rero ni busanga baragiye bagakaba iyo mitwe yitwaje intwaro muri Congo, ni usanga yaragiye gakaba ahantu hose hasa nkaho hari ibirombe cyangwa hacukurwa mu y'agaciro. Iyo atari imitwe yitwaje intwaro yafasha aho hantu, usanga nanone ari ibigo bikomeye hirya no hino ku isi mu bucuruzi cyane cyane bikenera no mabuye byishyuye leta, bikorana na leta, leta ikabaha umutekano nabo bakagenda bagafata ahandi hose yasigaye nabo bakaba bahacukura amabuye. Bivuga ko ngo muri Congo usanga hari ibigo byinshi cyane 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 ibigo bikorera mu Busuwisi biba bifite ibirombe byinshi cyane bicukuramo amabuye muri Congo. Ibigo byo muri Canada usanga bifite ibirombe binini cyane muri Congo bicukura amabuye y'agaciro, ndetse n'ibihugu byinshi byo muri leta z'Abarabu, ibihugu by'Abarabu usanga byaraje bigafata ahantu hanini cyane muri Congo bigakorana na leta ya Congo bagafigira amasezerano bagirana, ugasanga nibyo bicukura mu mabuye y'agaciro. Mbere yuko dukomeza n'ibya Congo, kugira ngo tumenye impamvu Congo iri mu bihugu bikennye, biragusaba ko wibuka ko turi muri weekend, turi ku wa gatanu. Ku munsi wo ku wa gatanu ni umunsi abenshi twese tuba dushaka kwica icyaka no kwimara stress z'akazi kenshi tuba tumazemo iminsi wicaye mu rugo utuje uri kwiyumvira bino biganiro, ugatuma umwana cyangwa se wasohokeye hose uri kunyumva wibuke kwaka icyitwa ngo ni Skol Mart. Skol Mart yagarutse mu ishusho nshya nyuma y'imyaka irenga 10 iri ku isoko. Skol Mart bayigaruye mu ishusho nshya, bayigaruye irenze kurushaho. Ngeje ubundi narayisuzumye ndavuga nti cyakoze ikinyobwa cyanjye ndakibonye. Uyu munsi uza kuyigerageza uraza kunshimira nyuma muri comment, cyangwa se niba nawe warasomye kuri Skol Mart aho bayigaruriye bushyashya mu isura nshya uze kumbwira muri comment uko wayumvishije. Reka twikomereze. Nanone ngo usanga ibirombe binini muri Congo ibyinshi biri mu maboko y'Ubushinwa. Ubushinwa ari bwo buza gucukura ibirombe byinshi bwabiherewe uburenganzira na leta ya Congo. Tuvuga ko guhera mu myaka y'1990 muri za 90 gutyo kuzamuka tugana muri za 2000, Ubushinwa bwari buri gukora uko bushoboye bwiyegereza Congo, bakirana umubano mwiza, babiyegereza babereka ibyo babafasha mu byaba mu byo bakeneye byose, ariko kugira ngo Congo ibashe guhabwa uburenganzira bwo kujya nayo ihabwa ahantu izagicukura uyu mabuye y'agaciro. Ni nk'ibirombe binini cyane ubundi byari biri mu maboko ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu Bushinwa, ariko nanone bigeze mu myaka y'1990 mu bihumbi bibiri gutyo na cumi Amerika ivamo ibyo birombe bihabwa leta y'Ubushinwa. Uyu munsi wa none bivugwa ko ngo leta ya Amerika yicujije kuba yararekuye ibyo birombe bigahabwa Ubushinwa, kuko akenshi ngo ibyo birombe n'ibyo byuma byaje gukorwamo cyangwa se byaje gucukurwamo ya mabuye nakubwiye acukurwa muri Congo
akabe akoherezwa mu Bushinwa abashinwa kabiri bari kuyacukura ku bwinshi n'ibindi bihugu byo muri Aziya kugira ngo ayo mabuye uyu munsi none akaba ari gukorwamo za modoka zitwarwa n'amashanyarazi za modoka ngo mu charginga zifite amabatiri nyine zino modoka zigezweho ibyo bintu ngo biri mu bintu Amerika yicuza cyane kuse ngo ibirombe byinshi bya cobalt na copper 50% by'ibirombe biri muri Congo bicukurwamo cobalt ndetse na copper byose biri 50% biri mu maboko ya leta y'Ubushinwa ibingibi nanone ngo aya masezerano y'Ubushinwa na Congo n'amasezerano ubundi basinye mu mwaka w'2008 kitwe ngo ni Sico Mines Agreement icyo gihe byavugwaga ko leta y'Ubushinwa igiye gukorera icyitwa Congo gutya ngo Congo ikavuga ati tuzabaha ibirombe byinshi mu bicukure pe ariko namwe muraza kutwubakira imihanda abashinwa bemereye Congo ko bazubaka imihanda bazajya batanga amafaranga yo kubaka imihanda bakubaka amavuriro bakubaka amashuri mbega icyitwa ibikorwa remezo byose bikajya mu maboko y'Ubushinwa Ubushinwa nabwo bugahabwa access ku birombe biri muri Congo Ubushinwa nabwo bukajya bwicukurira amabuye ariko ikibabaje ni kimwe iyo urebye Congo guhera mu mwaka w'2008 basinyana n'Ubushinwa Ubushinwa turabizaho icyo bwemeye burabukora buragikora mu gihe namwe ibyo mwumvikanye muri kubikora baraza bakubaka ayo mashuri bakubaka iyo mihanda bakubaka ibiki abashinwa barubaka byo pe turabizi ariko ukibaza ngo kuki Congo nta bikorwa remezo guhera 2008 basinyana n'Ubushinwa barakira kandi Ubushinwa bwo bwohereza amafaranga n'abamani power ndetse n'ibindi byose n'ukubera iki n'ukubera ngo ayo mafaranga y'Ubushinwa buyohereje bwo buraza bukicukurira zahabu yabo n'ibindi byose zo copper na za cobalt bagatwara ariko ngo bakohereza amafaranga leta ya Congo ngo bubake ya mihanda na bya bikorwa remezo byose bavuganye n'Ubushinwa ubuyobozi bwa Congo bukikubitira mu mufuka abayobozi bakirira ari byo nakubwiye ngo ruswa ni ikintu kibi cyane buriya hari ukuntu inaha kubera nta ruswa nyinshi wendi haba u Rwanda buri mu bihugu bitagira ruswa iyo bari kuvuga ruswa mwebwe mu mutwe wanyu hahita yizira mu kakantu ko kumva ngo ngo ni kwakundi ngo umuntu ngo bamufashe ngari ku umupolisi ngo mutuhumbi ijana ngo dutanu 20 ngo umuntu ngo yahaye umuyobozi ngo musinyire ipapuro wenda ngo miliyoni imwe ebyiri eshatu niyo ruswa mwebwe itibaza mu mutwe kubera ko mutazi kubera ruswa mwe mutari kuyibona mwakoze mutari kuyibona abantu batonyama muri kunyumva baba baragerageje kuyihashyira ariko kuba Congo ifite imihanda mibi nta bikorwa remezo ayo mafaranga yose ubushinwa bwohereza hari abantu barije ruswa mu nshere ugasanga iyo ruswa yose abayobozi bese bayifata barayigabagabanye cyangwa heze muri bamwe amamiliyoni n'amamiliyoni mu madorari bakubise ku makonti yabo baricucukiye ibyo rero nibyo bavuga ngo ruswa imunga igihugu ruswa ntagari twatundi dutonya mwebwe muzitu ngo yanyatsaka ruswa ngagafanta wapi eh barabo ntagaraga fanta nibi ruswa binini niyo mpamvu usanga kuva 2008 ubushinwa amafaranga yose bwohereza ngo Congo yubake imihanda amavuriro n'amashuri mbese ubuzima n'amavuriro n'ibiki byose usanga ibyo byose muri Congo bidahari kubera iki kubera ko abayobozi birira ruswa ubwo ndi kugerageza kugenda nkumvisha impamvu Congo ikennye kandi cyakagombye kubera igihugu gikize cyane bavuga ko nanone havuyeho ruswa ubundi kindi kintu cyakabiri gitumye Congo ikenana n'uyu munsi kurushaho n'ubutunzi bwose ifite ari ubuyobozi bubi Congo ngo abayobozi bayo n'abantu bagiye bayiyobora mu bihe byagiye bitandukana n'abayobozi batari benshi pe ni bake buriya kuva Congo yabona ubwigenge yiyobowe n'abayobozi bake kuko buri umwe maraga y'igihe kinini cyane abayobozi rero bayoboye Congo bose bivuga ko ngo abakora ubushakashatsi ibiki bavuga ko ngo ari bo bayobozi babi buri gihugu cyose cyakwifuza kugira cyangwa se kitakwifuza kugira tubanze duhere wenda ku bayobozi bagiye bayobora Congo kugeza uyu munsi wa none urebe ukuntu bose bari abantu bagiye basa nk'abasahura Congo buri umwe arwanira inyungu ze gusa umuntu wa mbere tugomba guheraho mbere yuko tugera ku bayobozi bayoboye Congo ntabwo twabure guhera kuwitwa ngo ni umwami Leopold cyangwa se King Leopold King Leopold wa kabiri we muntu wa mbere mwaka w'1885 wabonye kino gihugu cya Congo aravuga ati iki gihugu rero ngomba kukigarurira amateka y'uyu mugabo yo ni maremare ntabwo turi buze kuyatindaho turi kugenda duca kuri buyumuzi wese uyu yari umwami wa Belgique waje kubona Congo abona Congo ni igihugu gikize cyane hari mwaka w'1885 arangije avuga ko atangariza isi yose aravuga ngo Congo ni igihugu kidafite uburyo kiri ku murongo ni igihugu kitazi imana icyo gihe abazungu bari bazi kutuzanira ibintu ngo byiyobokamana cyane twumva ko igihugu kidafite iyobokamana nta gihugu kikirimo uwo mugabo yaravuze ati njyewe ngiye kujya gufasha Congo nyihindurira ubuzima ntume bamenye imana tubigisha iyobokamana bamenye Yesu bamenye imana bamenye ijuru igihugu ngishyire ku murongo abaturage babone ubuvuzi abaturage babone ibikorwa byose bishobora gutuma umuturage abaho neza icyo gihe kandi yaravuga ngo Congo ndashaka kuyigira igihugu kigenga pana kuvuga ngo n'abantu baje bagifatafata kibi igihugu kigenga icyo gihe nibwo Congo bayise ngo ni Congo Free State ariko iyobowe n'uyu King Leopold wa kabiri cyangwa se Leopold wa kabiri
uwo mwami rero Paul wa kabiri w'Ububiligi yagaragaye kwisi nk'umugira neza ugiye kureba indushyi muri Afrika akazifasha igihugu cyarushye akagishyira ku murongo ariko yarafite indi gahunda ye uyu mugabo wayoboye Belgique wenda tuzagira amateka ye ningubwira n'ubwo n'ikigano cyanditseho ngo umwami rero Paul wa kabiri tujye kuvuga amateka ye uzakirebe wihuta hano ngiye gucona iruta uyu mugabo yaraje koloniza Congo afata abanyekongo aba amase icyo gihe hari hanagezweho umwato ko kuvuga ngo kwisi haje amamodoka haje amagare hakenewe amapine ari hakenewe amapine none no buriya Congo none ibyo nakubwiraga Congo buriya nanone mu mashyamba yayo hakaba ibiti bikorwamo basarura bigakorwamo amapine ari amapine ubona uri kumva Congo ukuntu ikize icyo gihe rero uno mwami Leopold ikintu yarakeneye muri Congo cyane yarakeneye ibikorwamo amapine bagiye babikuba bisarura ku bwinshi babyohereze muri Belgique Belgique yita ibyohereza mu Budage babyohereze muri Amerika babyohereze hirya no hino ku isuburayi bwose uno mugabo yarameze nkaho uri gusupplying ikitwa amapine kuko imodoka ari guzari zigezweho cyane ziri gufata hirya no hino urumva uno mugabo rwego ibintu yaramaze kubigezaho Leopold wa kabiri bikavuga ko ngo umuturage wese wa Congo yarameze nk'umucakara yarafite buri kwezi raporo agomba gutanga yo kuvuga ngo wenda nasaruye ibintu bingana gutya nasaruye bingana gutya ndaje ngo hamagare mbega iyo utuwo mu byizo utawuzuzaga buri kwezi bagukataga akaboko kugira ngo batange urugero niko umwami Leopold yakoraga yafataga umucakara w'umunyekongo utarabashije kurangiza umubyizi we utaramarije umubyizi we akamukata ukuboko cyangwa ukuguru iyo bagukataga ukuboko byatumaga bibera nk'isomo abandi bacakara bo muri Congo bose abanyekongo abaturage ba Congo bigatuma bakora cyane kugira ngo kwezi kuzashira barangije umubyizi wabo abagore batarangiza umubyizi wabo babahaga abantu bakabafata ku ngufu bakabahohotera babanyamahanga cyangwa se muri abo ngabo babakoronisha cyangwa se mu barangije umubyizi ibyo ngibyo rero nibyo byatumaga abantu benshi bapfa iyo bagukataga akaboko muri icyo gihe ntabyo kurya byari bihari nta buvuzi bumeze neza bwari buhari infection zazaga muri icyo gisebe ugasanga urwariyemo ibindi birwara ugasanga abantu bagiye bapfa gake gake bivuga ko uyu mwami Leopold abantu yishe bagera kuri miliyoni 10 z'abanyekongo mbega ni umwami wamaze abantu ariko impamvu utajya wumva bamusakuza cyane uyu mwami Leopold nuko ibyo byose yasaga kwica abanyafurika yamara kwica abanyafurika inyungu akuye muri Afrika zikajya gufasha uburayi hafi ya bwose yabuhaga amapine yabuhaga amapine ndetse kugeza no muri Amerika bose yari abantu nyine abasha gushyira ibintu bagaceceka bakavuga ati nubwo yishe miliyoni 10 bakamufata nk'intwari bakamusingiza ngo ni igitangaza ngo ni umuyobozi mwiza ukunda Afrika icyo gihe none Afrika nta namakuru yabashaga kuhava na telefone nta tuma no ngo bashe kuvuga ngo umuntu aratumaze cyangwa abantu bari gupfa ntabwo ibyo byari bihari nuko uyu mugabo yagiye yica miliyoni zigera mu 10 ku buryo uyu mugabo ubundi abarwa muri ba ruharwa nk'aba Hitleri buriya abarwa kwishe miliyoni zigera muri 15 hagati ya 15 na 20 urumva n'ubundi ari mu gatebo kamwe n'uyu mugabo ariko uzumva bavuga Hitleri ngo ni umwicanyi ruharwa kubera ko abo yicaga n'ubundi ari abo tudahuje uruhu ariko uyu mugabo rewo Paul we ntabwo uzigera wumva bamushyira muri abo ba ruharwa ariko nawe yishe abantu bangana nabo uzumva bashyira ba Stalin mu majwi ngo bishe abantu bagera mu miliyoni 12 nangahe ariko n'uyu nguyu ari mu rwego rwaba ariko kuko yishe abanyekongo agakiza uburayi nta muntu uje umuvuga ejo bundi nibwo nagiye kubona mbona yabaharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu barigaragambije baravuga ngo uwo mwami Leopold yakoze amahano muri Afrika muri Congo bamanura statue yari kimanitse muri Belgique bavuga ati dore umuntu wubatse Belgique neza buriya mu burayi umujyi wari umeze neza wari urenze indi mijyi yose wari wubatse neza ni Paris buriya niwo mujyi wa mbere wari usirimutse ku isi ura mujyi mubona wa Paris. Nono uno mugabo rero Leopold kubera nawe ubukungu yakuraga muri Congo bwose yaragiye abwubakisha Belgique ibintu byose umuntu byiza muri Belgique n'imbujyo hagenda. N'uyu mugabo impamvu mwita ngo ni intwari niwe wabyubatse Leopold ibindi agashyira ku mufuka we. Niyo mpamvu statue yari cyamanitse ariko bayimanuye vuba ahangaha bavuga ati kuko yishe abantu statue barayimanura ariko urumva bari bakimusingiza ngo ni intwari mu gihe ba Hitler bari bicibwa kuko bishe abo tudahuje uruhu na ba Stalin ariko iyo yari akimanitse nk'intwari kubera gufasha Belgique n'ibindi bihugu byo mu Burayi byose abisa abinya abiha ku bukungu yakuraga muri Congo urumva ko ubukungu bwa Congo bwatangiye gukiza ibihugu byinshi ku isi kuva kera n'imbiri ya Belgique ubona kuri uyu ibona ari nziza wuyituye muri kunyumva muri kano kanya iyo ngiyo yubatswe n'imitsi y'abakongomani hano hepfi wacu uno umwe mu bayobozi ba mbere babanje kwangiza Congo pe barayangiza
mwaka w'1960 Kongo nibwo yaje kubona ubwigenge. None baravuga bati Kongo ibintu bishora ko bigiye kuba byiza kurushaho. Icyo gihe premier ministri wabo wa mbere yari Patrice Lumumba waruzanye impindura matwara nyinshi yereka abanyekongo ko bagiye kubaho neza. Byonyine ni ijambo yavuze umunsi bahabwa independence nari basobanurire riri hano byagaragaraga ko uyu bundi ariwe muyobozi na n'uyu munsi Kongo yari ikeneye. Ariko akimara kuba kimara kubona ko uyu muyobozi icyagamije ari iterambere ry'abanyekongo, nta munyamahanga uzigera upfa kurya ibyabo, ibya Kongo bigomba kubaka Kongo, Kongo ikabanza igakira igatezwa imbere, umuturage akabeshwaho neza n'ubukungu buri muri Kongo. Byatumye Amerika ifatanije na Belgique ndetse icyo bakunze gushyira mu majwi CIA bahise bica uno mugabo Patrice Lumumba. Patrice Lumumba amaze kumwica bivugwa ko umurambo we banawufashe bakawushyira muri acide. Bamaze gushyira umurambo wa Lumumba muri acide, ikintu cyonyine cyarokotse ku murambo wa Lumumba ni zahabu. Yiryinyo yarafite iryinyo rya zahabu. Buriya zahabu nyine uyishyira muri acide ntiyenge, niho zahabu irengeye. Umwe mu basirikare bari batumwe guhagarara iki gikorwa ngo barebe ko Patrice Lumumba yicwa, niyo bashije gutoragura iryo ryinyo Patrice Lumumba yambaraga rya zahabu araribika. Iryo ryinyo mu mwaka w'2022 ryagaruwe muri Congo, baryubakira inzu ndangamurage nimba ariko nabyitwa cyangwa se nk'igitura abantu bazajya basura cy'intwari ya Congo ariyo bita Patrice Lumumba, na n'uyu munsi ariwe muyobozi muzima Congo yigeze igira. Mu maso yanjye n'ayisi yose muri rusange niko babibona. We nimba atari kubibona ubwo nyine buko nyine urajya muri comment uririremo Patrice Lumumba iryo ryinyo rye. Nubona nimba warageze muri Congo ahantu hari igituro cya Patrice Lumumba ikinchasa ndetse kiba kirinzwe, kira igituro cya Patrice Lumumba abantu banasura, ni igituro kibamo bura nta kindi kintu kibamo mu byico cy'umubiri cya Lumumba kibamo ku mubiri bawushyize muri acide, ni iryo ryinyo ryonyine bahashyize. Iryo ryinyo rero ikintu kibabaje rero mbere yuko nkomeza iyi nkuru mukanya ndi kubabwira ukuntu Congo ikennye nakiriye amakuru bunona hanicaya ko iryo ryinyo naryo baryibye muri Congo. Ubu tuvugana bamaze kuryiba, umva ukuntu rubanda banatinyuka. Iyi niyo ntwari ya mbere muri Congo bagira bemera. Ariko aho hantu harindwa baje barahamena ninjoro, ijoro ryashize amakuru angezeho nonaha barangije bibiryo ryinyo rya Patrice Lumumba. Muri macyaho ngaho tubara ko bibye umubiri cyangwa se ibisigazwa by'umubiri wa Patrice Lumumba. Bikavugwa ko nkuko umwuzukuru wa Patrice Lumumba yakomeje kugenda avuga, aravuga ati yose ni amakosa ya leta ya Congo. Leta ya Congo avuga ngo leta ya Congo yambura abasekirite barinda igituro cyangwa se nta nubwo kiri igituro gusa kimeze nk'inzu ndangamurage cya Patrice Lumumba. Ati yambura abasekirite baharinda, ni gute nubwabo abo basekirite nubwo batagambana ngo bibe iryo ryinyo ryazaho bajye kwihemba. Ibaza ariko igihugu byitwa ngo kirakize kwisi, cyagombye kuba gikize kwisi muri Afurika aricyo cyambere, kunanirwa no kubasha kwishyura abasekirite barinda imva y'umuntu twita ngo ni intwari yabo. Ibaza icyo kintu abasekirite babandi nawe umuturage uri kunyumva ushobora kwishyura ukavuga ngo mundindire gate sha hatazagira uzanganya ibire radio na televiziyo, ibyo gusa. Congo ikananirwa kwishyura abasekirite kugezaho bibiryinyo ry'intwari ya zahabu, nibo bari gucekwa abasekirite. Ubu biravuga ko bamaze guta abantu bagera muri bane kugira ngo bakorwe iperereza bamenye ngo ninde wibye iryinyo rya Patrice Lumumba. Tujye dukomeza n'ikiganiro cyacu. Ntabwo uyu munsi byari Patrice Lumumba, nuko ari amakuru yarangeze nonona. Patrice Lumumba yasaga nk'aho ugiye kuzana impindura matwara muri Congo ku buryo aca ruswa, aca akarengane, Congo ikaba iy'abanyekongo nk'uko yabivugaga, ubutunzi bwa Congo bukaba ubwo kugaburira buri mwana wese wa Congo. Kugira ngo byumve neza ikintu cyatumye bamwica ni ijambo yavuze ubwo babonaga independence, bahise bavuga ati abanyamahanga tuyu ntago tuzarya mu gihe gihari, igihugu agiye kukigira cyiza. Iryo jambo riri kuri YouTube channel Rock Entertainment, kora subscribe. Niyo mpamvu kubwira ngo ujye ukora subscribe wabona ryaragucitse, nimba utararyumvisha urasubira inyuma ujye kurireba. Reka tujye twikomereza ku bandi bayobozi bayoboye Congo. Bikavugwa ko urupfu rwa Patrice Lumumba na n'uyu munsi Congo itarabasha kurukira, baracyari mu ngaruka z'urupfu rwa Patrice Lumumba. Bitewe n'uko Patrice Lumumba akimara gupfa, abo bari bamaze kumwica kubera n'ubwo bari bafite bwo katangiye gukorana na Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyeti cyangwa se icyo twakwita nk'Uburusi uyu munsi wa none, bahise bashyiraho twakwita nk'igipupe cyabo kizagikora ibyo bashaka. Uwo nguwo aragenda baraho imyaka 32. Urumva wari ugiyeho bari bamubwiye bati ari we bita ngo ni Mobutu Sese Seko, bari bamushyizeho bamubwira bati uvuyeho urabona uko bimeze, yarashatse kwigira ibi wiho tugushyizeho ngo ujye ukora ibi ngibi dushaka. Uwo Mobutu Sese Seko bivugwa ko tukwamubara nk'aho yewe n'ubundi yari umu agent wa CIA, yaragiye gukorera biriya bihugu nyine Belgique na Amerika,
aragenda nyine akubitaye imyaka hafi 32 ayoboye Congo akorera inyungu z'amahanga urumva mu myaka 32 igihugu meze nkaho wagishyize mu biganza by'abagushyizeho ubumeze nkaho uri kucyoreka muri iyo myaka 32 nta kintu nakimukorera abaturage bawe usibye wowe ubwawe kwiteza imbere gusa ubutu sesese kwa rumaze kugera ku buyobozi yatangiye gukorera inyungu za leta z'umwe za Amerika ndetse n'ababiriki bari bamaze kumushyiraho Mobutu Sese ko yabasabye indege nyinshi zishoboka bajye muherereza indege ziza kujya ziba ziri hafi y'ibirombe kugira ngo izo ndege zijye zita zikomezanya amabuye y'agaciro cyangwa se n'ubundi butunzi bacyaza baba bacukuye izo ndege barasohereza sibyo gusa kandi Mobutu Sese ko muri izo ndege bamwoherereje usumva bivugwa ko ngo muri izo ndege bamwoherereje yavuze ngo ariko indege imwe ize kuza yikoreye kukakora icyo giye ari hiti kunywa fanta yako kari ubusirima n'icyo kintu kigezweho Mobutu Sese ko yarabwiye ngo imwe mu ndege ziri buze kuza ntizipakiye ubusa ize kumanukana amacupa yako kayuzuye iyo ndege bikavuga ko izo kukazari zihagaze $60,000 by'idolari ibaze nayo gutuma koka za miliyoni zigera muri 70 uyu munsi none tuvugana z'amanyarwanda cyangwa se zigera no kuri 80 iyo ndege yamanukanye koka za Mobutu kokakora zo kwinywera gusa Mwaka w'igihumbi 1997 nibwo Mobutu Sese ko yaje gukurwa ku butegetsi. Amaze gukurwa ku butegetsi haje gushyirwa witwa ngo ni Laurent Désiré Kabila. Hari mu gihumbi 1997 aza kuraswa n'umwe mu ba escort be bivuga ko yari na muto cyane. Wenda amateka ye tuzagarukaho mu mwaka w'2001. Laurent Désiré Kabila nawe urebye nta gishya yakoze kuri iyo myaka igera muri ine yamaze ku butegetsi itatu n'igice nituzuye nta kintu cya danje yakoze nibwo yaje gusimburwa cyangwa se kuzungurwa n'umuhungu we Joseph Kabila ubwo nivuga ngo nta kintu yakoze ashobora kugira ibyo yakoze yikoreye ariko kuvuga ngo hari ibyo ahinduye mu baturage mu buzima bw'abaturage cyangwa se mu bikorwa remezo n'iki bigaragarira amaso urebye nabyo nibwo hagiyeho Joseph Kabila agiye mu mwaka w'2001 kugeza umwaka w'2019 arwo yaje gusimburwa na Chisekedi ariko na Joseph Kabila muri iyo myaka yamaze urebye nawe nta binini yakoze wenda ngo umuturage abamwirahira avuga ati yubatse ibi yakoze ibi yagize ibi yakoze ibi uya wenga hanini yari ukwirira ruswa yishirira mu nyungu ze nibindi biraho utunzi bwa Kongo bwakomejwe n'umundi nk'ibisanzwe kugurisha ku bashoramari bo mu bihugu byo hanze afuyemo nayo niyubaka igihugu ahubwo akajya mu mifuka y'aba bayobozi buryo ngo hari n'ibihugu na bimwe cy'abashoramari bakomeza kugenda birahira bavuga ngo Congo none ngo ayimabuye y'agaciro babanatunze abayobozi babyo bagurisha ngo nta nubwo baza agaciro kabyo ngo babigurisha ku giciro nk'icyumuneke igiciro kiri hasi kabisa kuko bavuga ati niba datangira ku giciro kiri hasi zanyeshyamba zakabye hirya no hino ubwabyo zizajya zibyigurishiriza guhera mu mwaka wa 2019 kugeza uyu munsi wa none hariho Chisekedi Chisekedi inshuro zose amaze gutsinda amatora uko ari ebyiri n'ubundi haba imyigaragambyo abenshi bakavuga ngo ni amatora yaranzwe n'ubujura kuko abaturage ntabwo bamushakaga muri make na urebye nta kinini cyane abaturage bavuga ngo yabakoreye wapi ntacyo kugeza uyu munsi wa none ni uriho wenda wereka turebe ubwo ariho wabona hari ibyo abakoreye kuko manda ye ntabwo irarangira ko ngaho agejeje akora nta kintu kirenze arakorera abaturage be mu matora yose yaranzwe na Chisekedi ubwo amaze kwiyamamaza kabiri ikintu cya mbere none yakunze kugarukaho yakuvugaga ati nzacaruswa kuko niyo munzu ubukungu bwa Congo ariko mu gikuri urebye niyo gusa ubwo icya kabiri havuyeho ruswa tubonye ubuyobozi bubi bwa Congo icya gatatu gituma Congo na none iguma muri bino bibazo idatera imbere ni imitwe yitwaje intwaro iba yarigaruriye Congo Congo buriya bivugwa Congo ibarurwamo imitwe igera kuri 120 yitwaje intwaro uri kumva imitwe 120 ariko y'abantu benshi bitwaje intwaro buri umwe agenda afata agaceke acukura gutyo imwe muri iyo mitwe igera mu 120 ahanini yagiye kigarurira kano gace k'uburasirazuba bwa Congo usanga iyo mitwe myinshi ari barizwa ariko ugasanga harimo aba imitwe mitonya y'abantu barishyize hamwe n'imbunda zabo bakavuga ati dukabyano tuzajya twicukurira hakaba n'imitwe minini ifite izina rikomeye intwaro zikomeye mbega imeze nk'iri organize kurushaho iyo yose kwa hanini iyo yose isangwa mu rasirazuba bwa Congo ahanini usanga muri utwo duce ariho akunze kuba none hari yamabuye na bwa butunzi buhambaye aho twavuga nko mu rasirazuba bwa Congo nka yitwa nko mu ntara ya Ituri usanga iyo mitwe itwaje intwari iri cyane kandi aho hantu hari icyitwa ngo ibuye ry'agaciro hakaba ino kivu y'amajyaruguru ndetse na kivu y'amajyepfo aho niho hantu hanini hasangwa ibuye ry'agaciro rihambaye ndetse ukanasanga iyo mitwe yose yitwaje intwaro arihiri igitumye iyo mitwe ikomeza gukora n'intwaro n'ibiki byose bikomeza gutuma bafunksiyona bakakomeza kumara igihe kinini ni ukubera nyine y'amabuye y'agaciro bacukura n'amafaranga
n'ahantu hitwa ngo ni nko mu mukandara nyine bundi burabarasirazo bwa Kongo bakunze kubwita ngo ni mu mukandara w'amakimbirane cyangwa se w'intambara ariko ukaba n'umukandara w'ubutunzi kuko ni ahantu hasangwa ikitwa ibuye rihambaye cyane ry'agaciro bibuka mu mwaka w'2024 ubwo ibirombe byinshi biri muri rubaya ahitwa za kariyeri gutyo byavugwaga ngo biri mu maboko ngo ya M23 hagashira igihe kinini ako gace rero gasangwa mikitwa ngo koruta nyinshi cyane ihambaye izo koruta hanini ni nazo zikoreshwa muri aya matelefone yacu ya smart nakubwiraga atsu gasanga harutundi duce nanone twagiye dufatwa n'inyeshyamba bamwe bavuga ngo sikomoka muri Uganda cyangwa se butavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Uganda ubusanga nazo zifite ahantu zagiye zikaba cyo byose izo ntambara zihora rero muri icyo gihugu akenshi bakavuga ko ari nibihugu biba bibiri inyuma by'ibihangange kugira ngo umutekano ukomeze ubure amabuye akomeza bagereho bakomeze biterera imbere mu bihugu byabo ibyo nibyo bituma hafi miliyoni zigera muri zirindwi ubutuvugana muri Congo zarakuwe mu byabo miliyoni zirindwi abo ni abantu babayeho nabi harimo impunzi harimo abo mu nkambi babayeho nabi kurya no kunywa no kubona amazi meza n'ubuvuzi bari ibibazo bikomeye cyane abo ni ba bantu baba barabuze buri kimwe leta ya Congo abantu iyo igihugu kiri mu ntambara nk'uko nguko n'ibibazo birimo bimeze gutya amahoro menshi ateganywa kugarurwa nabo twita ngo ni ingabo z'igihugu n'abasirikare b'igihugu ariko abo basirikare b'igihugu cya Congo nabo usanga abasirikare ba Congo bari ku birego byinshi aho usanga bavuga ngo abasirikare ba Congo bafata abakobwa ku ngufu bafata abagore ku ngufu bica abantu rubozo nabo bakurura bishyira hari ni kubera ko nabo batinda guhembwa cyangwa se batanahembwa rimwe na rimwe nabo iyo babonye aho basahura barahasahura iyo babonye uwo bica bakamwambura utwe baradutwara ibyo ni ibirego nabyo biri ku bantu bakagombye kurinda umutekano bakagarura amahoro mu gihugu uri kumva mbega Congo na kavuyo na kajagari gusa nta muntu mbega bafite muri make bavuga ngo uri bugarure uri busubize ibintu ku murongo n'abasirikare bakagombye kuba buri abasirikare bagomba kuba bari kuri discipline bababwira ati mukora iki bakagenda bakagikora neza nabo ubwabo babibona ko ari ngombwa ariko nabo ubwabo mu gihe babifitiye ibindi byo bajya kwikora nta muntu bakontora cyangwa se nta nubaha amategeko nawe urumva ukuntu igihugu kiba kimeze mbega ni meranje ya byose kugira ngo ubushize nibwo twakoze ikiganiro kivuga ukuntu urukiko rwa gisirikare muri Congo n'urwo rwatangiye gushyiraho igihano cy'urupfu aho bari bakatiye abasirikare ba Congo igihano cy'urupfu bavuga bati umusirikare tuzajya dutuma hari n'ukuntu abasirikare ba Congo ngo babwira ati mwatake yaduye bagasuna bakavuga ati oya twifitiye ubwoba ntibajyeyo bagakwepa ahubwo bakajya kwisahurira utundi tuntu abo ngabo ngo bazajya bafatwa bicwe twarabibonye ibyo ni bimwe mu ngamba zari zashyizweho kugira ngo barebe ko abasirikare baba serie baso babatumye bakagenda bagatangira bakajya bakora akazi ariko na n'uyu muntu atabiri kwanga hano twari twagerageje kurebera hamwe mu mpamvu zituma igihugu cya Congo gikize gifite ubukungu buhambaye ku isi kiri mu bihugu bikennye n'ukubera iki izi ni zimwe mu mpamvu z'ingenzi nagerageje kubakusanyiriza ndaje noneho mu kanya tujye kureba impamvu nubwo twavuze Afurika gusa ariko na Congo gusa ndaje turebe Afurika noneho yose muri rusange kubera iki Afurika yose ubundi itufite turangwa identite yacu bavuga ngo ni umugabane w'abakene ni umugabane ukennye eh igihugu cyose uvuyemo aho ugeze barakubwira ngo eh ngufuye muri Afurika nta nubwo babazi kari bihugu byinshi buriya ni mubayeho nabi ko mukennye bimeze bite ndaje rero tubirebe mu kindi kiganiro kiri gukurikira tumenye impamvu ubundi Afurika ikennye bivugwa ko ari n'inyigo yakozwe bakavuga ati Afurika tugomba gukomeza kuyikenesha kuko Afurika izanzamutse ikabasha kwigobotora yaba ari umugabane wa mbere ku isi udasanzwe kandi uko byamera kose icyo gihe kizagera bishobora kutaba kuri generation yacu ariko hari igihe Afurika izigaranza urugasanga niwo mugabane wa mbere uyoboye isi nanone nk'uko byigeze kubaho mu byerekeranye n'ubukungu reka mabwirege Imana ibaho umugisha ibuka gukora subscribe ubwo weekend twayinjemo turaza gukora ibiganiro byinshi cyane mwibutsa weekend yageze nujya kunywa gacupa wibuke kubaza ikitwa ngo ni score marit nyuma y'imyaka 10 iri ku isoko bayigaruye mu isura nshya mu ishusho nshya n'agacupa noneho gasa neza ka gisirimu icyo kunywa kigwa kumva gu utigeze wumva ko kuva wanywa byeri zina ha muri Afurika no mu Rwanda mbega ngiye buri anumiwe score ihagaze neza cyane gera aho uri busokere hose ubaze ngo mu meka score marite numvishe rukavuga numva ibyo bintu yavugaga nimba atari ugukabye nanjye ubutuvuga niyo ndi gukora bino biganiro ari gimba ndi no kugasomaho gake gake n'icino ngwa gasi cyaka mwibuke ko tugomba kunywa mu rugero gake gake ciao ciao